Nukamwe jafiti umugabo usanzwe gukora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu gitondo cyo kuri uyu wa kane avuga ko yabonye isanganya aho yaratwaye umugenzi amuvana Kamuhoza amwerekeza muri munanira ya mbere bumvikanye amafaranga 500 bagira y'umugenzi akava kuri moto amaguru yabangiye ingata undi mukumwiruka ngo amufate agahita amukebesha urwembe mu gatuza nkuko tubamirizwa muri ubu buryo muzana hano tugeze ahangaha ava kuri moto abagenzi ndamukurikira parika moto yende amukurikira mukurikira ngeze ahangaha rero nibwo nye agira gutya kajya sharu nje sharagiye nka boroka nyine nje naje mona bari bita biracitse aba yinjye bana mu bihano cyo barafunze karangaza kuri 500 kwari turi hano ku muhanda ndi guhaha uyu mugabo avaho yirukanka uyu wa mutemye nyine avuye yirukanka uyu aramukurikira ni umugabo munini ubamo hano muri iyi nzu uyu aramukurikira mukurikira yirukanka amukatiya ahangaha amahirwe agize ni rurarukote yari yambaye yaba yambaye ibintu bisanzwe aba mubyejejemo no ndani mu mutima ntacyo nta ni kwa kundi umuntu atega umuntu nta n'amakimbirana n'amuke bagiranye nta nubwo abana rwanyu ni kwa kundi umuntu atega umuntu ubanza ari n'uburaru uwo mugabo yifitiye ubwo yaramukuye ruguririya niho yaramukuye ku ruhande rw'abaturanyi ba Mbonabucya uyu uvuga mu gukomeretsa umumotari abaturanyi bakomeza bamugaragaza nk'umuturanyi mubi ngo kuko urugomo rwe rutakwirenza kabiri none se uyu mugabo buri gihe ahora akora urugomo ahubwo mugere murebe ko mwabigenze umuturanyi mubi rukwiye gucika kuko iyo nimba ubona umugenzi azajya atega moto afite ibindi agambiriye ntago ari byiza kuko urabona nk'uyu mumotari yahohotewe yari yabyutse agiye gushaka amafaranga yo gutunga umuryango wiwe ariko mu gutunga umuryango wiwe yahuye n'igisambo ni nayo mpamvu rero twasaba abayobozi bashinzwe umutekano yuko bajya baba hafi n'icyaha igihe kibaye bakatabara utabarwa hakiri kare nyine mugaba Christophe ni umuzo w'umudugudu wa Ntaraga nawe yemeza amakuru y'iby'uru rugomo ntabwo ari bwo bwa mbere ubushize uyu mugabo akora mu bintu by'imiziki n'umugore we akomoka mu karere ka Rubavu yize gukubita umugore we afata televiziyo arayihondagura umugore aramenengana asigara mu nzu wenyine twaje kubisaba nyir'inzu kugira ngo azamuvane hano ajya ahandi ariko yarongera amurekeramo ibingibi nanjye bamuhuje nonaha kugira ngo nze kureba ibi bintu bibi amaze gukorera uriya mumotari atemesheje urwembe yambaye n'imyenda ingana kuriya abikagera ku mubiri we ubwo rero urabona ko yagiye mu nzu arikingirana afata n'ikasike y'uwo mumotari amafaranga 500 agomba kumuha kumwishyura ntabwo ari menshi ariko reba ubugome yabikoranye akajya kwisha hariya dutegereje rero inzego z'umutekano kugira ngo abe yakurikiranwa kuko igikorwa nk'iki ntabwo ari cyiza mu baturage no mu n'ahantu dongo bitanze ishusho mbi ku muntu natwe tunazi yitwa Mbonabucya Simon Jean Yohana niyo nakoze niyo ya mbere yaramaze kubritariza umugore we kubera ko nawe yaramukubise amumerera nabi cyane ubwo inzego z'umutekano zageraga kwa Mbonabucya zasanze yifungiranye ndetse yanga no gufungura ubwo yabisabwaga kugeza ubwo yitabazwaga inzobere mu gucura imfunguzo abafasha gukingura urugo rwa Mbonabucya uyu mugabo Mbonabucya yahise ajyanwa kuri sitasiyo ya polisi ya Nyakabanda ngo akurikiranwe icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ndetse n'ubwambuzi bwa kuri uyu mugabo utwara abagenzi kuri moto ngo ahabwe ubutabera Janvier Kamanzi BTN TV Umujyi wa Kigali ni isoko riremo buri wa gatatu buri cyumweru ibi ngo bituma baranguye ibicuruzwa byabo bibora bikangirika bikabatera igihombo uretse abacuruza amatungo dore ko iri soko rinyambukiranya na mipaka rihuza u Rwanda ku gice cya Nyamasheke ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri soko ni isoko ryiza cyane ariko by'umwihariko tujya tubura cyangwa se tugira imbogamizi z'uko riba rimwe mu cyumweru kandi impamvu riba ntabwo tuzi impamvu riba rimwe mu cyumweru ariko bibaye byiza tukabona ko ryakabaye kabiri mu cyumweru twagira inyungu nyinshi nk'abaturage tutumva rino soko n'abagira ibyo barikoreramo igihombo nkanjye ubwanjye ibyo dukora tutubona abayoboke rimwe mu cyumweru wenda niba tuzamo no tukinjiza nk'abantu bagera kuri senkani ku munsi umwe babaye 100 muri iyo minsi ibiri mu cyumweru zaba arizo nyungu nziza zo kwinjira muri kampani kugira ngo tubone inyungu nkatwe dukeneye inyungu muri kampani
ikimenyetso nicyo gihombo duhura nacyo kuko riba ari mico. Ubona ayo ubona muri uwo munsi wasi nimuje none kwa gatatu ugasora n'umunsi uzagaruka uzasora ariko rimwe ariko bibaye kabiri mu cyumweru waza none kwa gatatu wasose ugatusorera no kuwa gatatu wenda n'undi munsi umwe bafata mu cyumweru byarangiza bidahuza ukazanye ngo ayo wasoze none kwa gatatu undi munsi umwe bafata mu cyumweru bigahita byibihuramo na zanyu muzawe ushaka byabaye iminsi ibiri isoko n'imikurire yabyo ni byiza kuko twese tuza kurihahiramo n'abanyamahanga bakaza babaze rero n'ibyishimo kuri twebwe nk'abanyarwanda hari ibyo badusigira natwe hari ibyo bajyana ni inyungu kuri twebwe ariko twumva ko byibuze byakagombye kuba kabiri mu cyumweru wenda nko ku wa gatatu no ku wa gatanu kuko rimwe mu cyumweru nk'abantu bafite amafaranga yabo baza gucuruzamo hano hari ibihombo byinshi bahura na byo kandi natwe b'abahashyi tuba twakoreye amafaranga baza guhahira mu isoko natwe biratuvuna kuko dutegereza isoko riba ku wa gatandatu n'iriba ryabaye ku wa gatatu byibuze ribaye kabiri mu cyumweru byaba byiza cyane byagufasha biratuvuna kuko hari irindi soko riba ahantu bita mu Gatare n'irindi riba i Karengera ubwo tutagiye i Karengera twajya mu Gatare cyangwa se tukajya nko ku isoko abaganira isoko bifuza ko isoko ryarimo iminsi yose bikabongerera igihe cyo gucuruza ibyabo bityo bikaba inzira yo kwiteza imbere icyo bizadufasha ni uko abashoramari bashobora kwiyongera kuko hari umuntu ushobora kuba ufite nk'amafaranga ye akavuga ati sinayashora mu isoko rya rugari umunsi umwe mu cyumweru akabona n'igihombo kuri we ariko bibaye byiza bikaba iminsi ibiri byatuma abafite amafaranga bakiyongera bakazana amafaranga hano urabona ko ari icyambu cyambukiranya n'abakongomani nabo byabafasha ikintu twifuza nk'abantu bakorera kuri iri soko rero ni uko batuvuganira ayo minsi ikazamuka ikaba irenze umwe mu cyumweru kuko iyo irenze umwe nibyo aba ari byiza bizabafasha icyumweru iyo ikintu bizadufasha rero n'ibirenga umunsi umwe amafaranga usora cyangwa se dutanga dusora umunsi umwe tuzayasora ariko bishobora no kuzaba azahita agabanuka kuko bizahita biba iminsi ibiri byibura be kimwe cya kabiri nibirangiza tuyahuzirize hamwe na mu kundi munsi bihite bidufasha za nyungu twabonaga ari nkeya ku munsi umwe ziziteranya n'izo twabonaga ku munsi wa kabiri dusange za nyungu zazamutse guverineri w'intara w'uburengerazuba Dushimimana Lambert avuga ko aya masoko atitabirwa cyane cyakora agatutse ngo ni intandaro iri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gusa ubukangurambaga burakomeje twaje no kugira ikibazo cy'imibanire mibi nyirakumburabizi ibihugu bimwe duturanye bifunga imipaka ibindi bifungura mu gihe gitoya nabyo biza gukoma mu nkokora imigendekere ariko hahandi ubona ingendo zagabanyutse ubona yatitabirwa cyane turacyakora rero kurushaka ku buryo abaturage udusoko turi hafi batureka bakagana ayo masoko none igihe umubano uzaba umaze kuba mwiza turatekereza ko aya masoko nayo azatanga umusaruro iri soko ryuze ritwaye arenga miliyari eshatu rigizwe n'ahacururizwa amatungo atandukanye arimo inka n'amatungo magufi nk'ingurube ihene n'andi hakaba hari n'ikindi gice gicururizwamo ibiribwa n'ibikoresho by'isuku Akimana Ernest BTN TV mu karere ka Nyamasheke icyambere ni ukwitinyuka ni urubyiruko rwo mu karere ka Rubavu basaba bagenzi babo harimo n'abakikije amashuri kwitabira amasomo y'igihe gito ngo ajyanye n'imyuga harimo n'ibijyanye n'amahoteli ndetse n'ubukerarugendo mu rwego rwo guhangana n'ikibazo cy'ubushomeri bihangira imirimo ngo ari nako nabo batanga umusanzu wabo mu kubaka igihugu nicyo nashishikariza urubyiruko ni ukwitabira ibikorwa by'amaboko kuko turebye urubyiruko rw'iki gihe ntago rukunda kuvunika rushaka ibintu byoroheje icyo nashishikariza urubyiruko rero ni ugukura amaboko mu mufuka rugakoresha imbaraga ruba rufite kuko tuzi yuko imbaraga z'urubyiruko arizo zubaka igihugu bakomeza bavuga ko urubyiruko rwakikirije amashuri usanga ruhura n'ibibazo bitandukanye rimwe na rimwe ugasanga ari narwo rubangamiye imibereho myiza y'abaturage umuntu wize agacikiriza amashuri bishobora kumuberamo uburara kuba umusambanyi ibintu nk'ibyo ngibyo bitari byiza ashobora kumva yihebye yarangiza akayoboka ingeso mbi nk'ubusinzi ubusambanyi n'ibindi byinshi
bigamuviramo uburara. Ariko iyo ugize amahirwe ukabona ahantu ujya mu mahugurwa nk'ayo twagize amahirwe, biragufasha bigatuma uwongera gutera imbere mu mutwe kandi ukumva ushaka no guteza imbere igihugu muri rusange. Nanone kandi bakomeza bavuga ko impamvu ituma bashishikariza urubyiruko kwiga amashuri y'imyuga ngo ari uko usanga bamwe mu bakikije amashuri bishora mu bikorwa by'ubujura maze kubivamo bikagorana. Waba waramenye kwambura suka ukabona imbaraga zo kuja gukora? N'abantu bumva ko bafata amafaranga bajya badakoze mbese ari abo kwambura gusa. Itangazamakuru riganira na Patrice Itaroto Nishimiye Umuremyi, umwe mu bayobozi b'amahoteli mu mujyi wa Gisenyi, yasabye urubyiruko kujya mu bukerarugendo n'amahoteli ngo kuko birimo amafaranga ashobora kurufasha kwiteza imbere. Urubyiruko narushishikariza kugira ngo rujye rwihatira gukunda iyi industry y'amahoteli ndetse n'ubukerarugendo kubera ko birakenewe mu gihugu cyacu. Urebye aho tugeze uko amahoteli akora, uko amaresitora akora, usanga abantu benshi ntago babyize, abantu benshi babyize kuri bwa buryo bwa kimeza. Ubu rero kubera ko abantu barimo kugenda babyiga, nabashije kugira ngo babyige cyane, babyige kurushaho, ndetse nta nubwo ari n'urubyiruko gusa n'abandi bantu basanzwe bagagombye kubyiga kugira ngo ejo buri wese azabe afite icyerekezo bitewe n'ubumenyi afite n'ubunararibonye afite n'ubushobozi afite, cyane cyane mu bijyanye n'ubumenyingiro, cyane cyane ibijyanye no kwakira abantu ndetse n'iby'amahoteli. Mbese hoteli iyo wayize biragufasha cyane kuko ntabwo wabura akazi kandi nawe wakabura wagenda ukihangira umurimo. Nanone kandi itangazamakuru riganira na Tuyishime Jean Bosco, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gisenyi, yatubwiye ko urubyiruko rwagakwiye kuzirikana ko umuntu udafite amafaranga ngo adahabwa ijambo maze bagakura amaboko mu mufuka bagakora. Icyo dusaba urubyiruko ni ugukura amaboko mu mifuka bagakora. Dushimira urubyiruko rumaze gukura amaboko mu mifuka, rumaze kubona ko iyo udafite ijana nta n'ijambo ufite. Nta jambo, turasaba urubyiruko gukora cyane kugira ngo rutange umusaruro ku gihugu, ariko nabo ubwabo bigirire umumaro, cyane ko aribo duteze amakiriro mu cyerekezo 2050. Mu bindi bivugwa n'urubyiruko rwo muri aka karere ka Rubavu ngo nuko nta muntu wagakwiye gusuzugura akazi ngo kuko akazi kabi kaguhesha keza, kuko niko gatuma ubona akazi keza. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.